Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza, ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radiyo. Muri kumwe na mwarimu wanyu Josue Murengezi, ukomeje kubafasha gusubiramo isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo iwanyu. Muribuka igihekane twize mu isomo riheruka? Vuga mu ijwi riranguruye ubwira umuntu muri kumwe aho mu rugo igihekane muheruka kwiga. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka twize gusoma no kwandika igihekane bya. Ngaho dufatanye kurisubiramo. Reka mbanze mbaho urugero bya. Dusubiremo twese bya. Murakoze cyane, muri abana beza. Muribuka amagambo arimo igihekane bya? Ngaho buri wese navuge mu ijwi riranguruye ijambo ririmo igihekane bya. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane bya harimo urwabya, ibyondo, umubyeyi, ibyemezo, ibyiyoni, urubyiruko, umubyibuho n'ayandi. Uyu munsi turiga gusoma no kwandika igihekane gishya. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha. Mbere y'uko dutangira, nimurebe niba mufite ikaramu, ikayi cyangwa urupapuro muza kwandikaho muri iri somo. Ubifite ni byiza cyane, ntuve iruhande rwa radiyo dukomeze twige. Utabifite guhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiriramo ntirangire mutaragaruka, sibyo? Aka numa karite ku nkombe z'iki yaga gatera amagi, amagi ata numucya hari haciye igihe karaturaga hava mu twana kakazinduka kajya kudushakira ibyo. Abana muteze amatwi radiyo, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafata ikaye n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Mukurikire dutangire. Uyu munsi turasubiramo igihekane nta. Turakora kandi imyitozo yo kwandika igihekane nta n'amagambo arimo igihekane nta. Ese muribuka ko ku ishuri umwarimu wanyu yabigishije igihekane nta? Igihekane nta kigizwe n'izihe ngombajwi? Murakoze cyane, ndizera ko mwese mwabimenye. Igihekane nta kigizwe n'ingombajwi ebyiri, na na ta. Ingombajwi na na ta zitanga igihekane nta. Igihekane ni nta. Musubiremo nta, twongere nta, nanone nta. Murakoze cyane abana. Ubu noneho tugiye kuririmba akaririmbo kadufasha kwibuka igihekane nta. Mutege amatwi mwumve uko nkaririmba. Nzikuvuga neza ijwi nta, nta, nta.
twese tuvuge neza ijwi na nawe vuga neza ijwi na twese tuvuge neza ijwi na noneho mureke turirimbire hamwe muriteguye dutangire Nzi kuvuga neza ijwi na twese tuvuge neza ijwi na nawe vuga neza ijwi na twese tuvuge neza ijwi na abana muteze amatwi radio murakoze cyane akaririmbo muraza gukomeza kukaririmba nyuma y'isomo ubu noneho ngiye kuvuga ijambo ririmo igihekane nta muratega amatwi uko mvuga ijambo hanyuma murisubiremo ijambo rya mbere ni intobo musubiremo intobo twongere intobo ijambo rya kabiri ririmo igihekane nta ni intama musubiranemo nanjye intama nanone intama byiza cyane abana noneho nimwe mutahiwe gushaka amagambo arimo igihekane nta sibyo shaka amagambo atatu arimo igihekane nta uyabwire umuntu mwegeranye cyangwa uyavuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine murakoze cyane hamwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane nta ni sentore intugu intebe inturusu ntaganda intango n'ayandi Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Abana muteze amatwi radio, reka noneho twinjire muri ka gakino kacu ko kurebesha ibikumwe hejuru mu gihe twumvise ijambo rivuzwe ririmo ijwi twize. Cyangwa tukabirebesha hasi mu gihe dusanze nta jwi twize ririmo ngiye kuvuga amagambo nitonze ndabasaba gukurikira nimwumva ijambo ririmo igihekane nta murarebesha ibikumwe hejuru ariko nimwumva ijambo ritarimo igihekane nta murarebesha ibikumwe byanyu hasi niba hari umuntu mukuru cyangwa umuvandimwe muri kumwe aragufasha muri uyu mwitozo muriteguye dutangire ijambo rya mbere ni intore reka nongere nsubiremo intore mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mwabirebesheje hasi ku ijambo intore nizere ko mwese mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru nibyo koko ijambo intore ririmo igihekane nta byiza cyane reka rero twongere dukora undi mwitozo muriteguye mwibuke ko nimwumva igihekane nta mu ijambo murebesha ibikumwe byanyu hejuru naho mwakumva mu ijambo nta gihekane nta kirimo mukarebesha ibikumwe byanyu hasi muriteguye ijambo rya kabiri ni intare reka nsubiremo intare ngaho murebesha ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru
niba ari uko mwabikoze ni byiza. Nibyo koko ijambo intare ririmo igihekane nta. Mureke dukore irindi jambo. Ijambo rya gatatu ni urwabya. Reka nsubiremo urwabya. Ngaho murebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi ku ijambo urwabya. Ibikumwe birareba hasi. Nizere ko mwabirebesheje hasi kuko ijambo urwabya ritarimo igihekane nta. Byiza cyane. Ijambo rya nyuma ni intabire. Reka nsubiremo. Intabire. Ngaho murebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru. Niba ari uko mwabikoze ni byiza. Nibyo koko ijambo intabire ririmo igihekane nta. Ababikoze mwese rero ndabashimiye cyane muri abana beza. Reka mbahe aka karirimbo gakurikira. Abana muteze amatwi radio, ubu tugiye rero gukora umwitozo wo kwandika igihekane nta. Mbere yo kwandika ndashaka ko buri wese ahitamo uburyo abikoramo. Ushobora gukoresha ikaramu n'urupapuro cyangwa agakaye kawe. Ndabaha akanya gato ko kwitegura ubundi dutangire. Murakoze. Noneho nimureke twandike igihekane nta. Ese muribuka inyuguti zigize igihekane nta? Kwiga Ikinyarwanda. Niba uzibuka, ngaho zibwira umuntu muri kumwe cyangwa uzivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Ndakeka mwese mwazimenye. Igihekane nta kigizwe n'ingombajwi ebyiri. Na na ta. Musubiremo na na ta. Mwibuke ko mu kwandika igihekane twandika inyuguti zifatanye. Turabanza twandike na hanyuma dukurikizeho ta zombi zifatanye. Ngaho nimugerageze kwandika icyo gihekane ku mpapuro zanyu cyangwa mu makaye yanyu. Niba hari umuntu mukuru muri kumwe aragufasha muri uyu mwitozo. Niba kandi ufite igitabo cy'umwaka wa kabiri, wareba uko igihekane nta cyandiko ku rupapuro rwa 30. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri. Mume urubuga some. Murakoze cyane kwimenyereza kwandika igihekane nta. Niba mugikeneye gukomeza kwimenyereza, murakomeza nyuma y'isomo. Mureke dukomeze. Ubu noneho tugiye gukora umwitozo wo kwandika amagambo arimo igihekane nta. Ndasubiramo buri jambo inshuro eshatu, nindangiza mbaha akanya mwandike. Mutegereze mbanze nsubiremo. Noneho namwe mutangire kwandika. Muriteguye, reka dutangire. Ijambo rya mbere ni intoki. Reka nsubiremo intoki. Nanone intoki. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni inturusu. Reka nsubiremo inturusu. Nanone inturusu.
ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni ntaganda. Reka nsubiremo ntaganda. Nanone ntaganda. Ngaho nimwandike. Murakoze cyane. Kuba afite igitabo cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa kabiri, mwareba ku rupapuro rwa 30 ko mwabikoze neza. Umuntu mukuru wundi muri kumwe yabafasha kureba niba mwabikoze neza, hanyuma akabakosora. Ndabashimiye cyane uburyo mwakoze uyu mwitozo. Muri abana beza cyane. Mwihamashyi. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusubiriramo hamwe namwe gusoma no kwandika igihekane nta. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Ngaho rero mukomeze gushaka andi magambo arimo igihekane nta. Amagambo muza kubona muyandike, maze muze kwereka ababyeyi banyu cyangwa abantu bose mubana. Mushobora kwifashisha igitabo cyanyu mukomeza kwimenyereza gusoma no kwandika amagambo arimo igihekane nta. Ngaho rero mukomeze kwitwara neza no kuba abanyeshuri beza. Mukomeze kandi kuguma mu rugo, sibyo? Mwibuke kandi gukomeza gukaraba intoki kenshi mukoresheje amazi meza ndetse n'isabune, sibyo abanyeshuri beza? Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.